Reka nongere mbasuse mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza aho muherere hose mu bice bigiye bitandukanye by'isi. Mwebwe mwahisemo kudukurikira mugakora subscribe, mugakora like, mugatanga n'ibitekerezo byanyu umunsi ku munsi. Turabashimira, ni mwebwe dukorera kandi namwe tuza gukora byose kubera mwebwe urukundo mugenda mutwereka. Ni rwo rugenda rutumotiva tukagenda dukora byinshi bitandukanye by'umwihariko ku bakunzi ba ekipe ya APR Football Club muri rusange kugeza kuri uyu munota. Tugiye kurebera mwe updates ziri muri ekipe ya APR Football Club mbere yuko bajya gusura Amagaju kuri uyu wa kabiri. Tuzaza kurebera hamwe byinshi bitandukanye, ni bande bakoze imyitozo, ase abakinnyi bari bafite ibibazo by'imvune bose bameze bate, birumvikana ubwo biragaruka kuri Niyibizi Ramadan ndetse n'abandi bakinnyi batandukanye nka Shibubu ndetse na Binjeme. Ibyo byose ni ibyo tuza kuba tugarukaho gatanu kuri gatanu. Cyo musabwa no kuba muri kumwe nange gusa tundi tugagaruka kuri byinshi bitandukanye. Ni nako kandi APR nabimaze kuba nkubwira itariki zerekereza muri Tanzania, muri Zanzibar Pluto gukina Mapinduzi Cup n'amakipe menshi azahura nayo yamaze kuba amenyekana. Birumvikana ni byinshi tugiye kuba tugarukaho ndetse ni n'amakuru mashya menshi aba agezweho muri aka akanya kabisa. Wenda ntago tuzagutinda, nabanza nsabe bamwe mu bantu babanye natwe bwa mbere bacikanywe na byinshi bigezweho muri APR Football Club. Mukore subscribe namwe mujye mubona amakuru ya APR Football Club kugiye kandi meza agezweho. Ntago tuzaguhita dutinda, ni APR Football Club imaze gukina imikino 14 ya shampiyona. Ubwo ni mu mikino 15 ibanza APR imaze gukinamo imikino 14 yonyine, ikaba imaze kubonamo amanota agera kuri 30. Ubwo ni ukuvuga ngo ni amanota agera ku kandi y'amanota 30 kuri 10 ranga ya kuri 20 ranga yashobokaga, kuri 42 yashobokaga. Bivuze ko imaze kunganya imikino igera kuri 6 yose, akaba ariyo mikino imaze gutakaza, igatsinda indi mikino iri gutsinda imikino 8 itsindwa inganyamo 6. Birumvikana akaba ari rero ekipe ya APR Football Club nta gihindutse iza kuba yagiye gusura Amagaju. Akaba ekipe igiye gukina iri ku mwanya wa mbere kuri cyane ekipe ya Musanze Football Club na amanota 29 irarusha Musanze inota rimwe ryonyine. Akaba ari ibyo ni APR Football Club. Noneho yatangiye gusa nikina yataka ifungura uburyo bwinshi bwo gutsinda nyuma yuko batsinze gorora ibitego 4 byose kuri kimwe. Akaba ari uburyo bugaragara ko APR bigaragara neza ko APR nubundi ikomereza mu mujyo yari irimo inganya na nino ikipe itsinda gorira ibi bitego byose bigera kuri 4. Byahise bigaragara ko nubundi APR still iracyakomeye kandi izagerageza gukora byinshi bishoboka. APR yakoze imyitozo uyu munsi wo kuwa ku cyumweru, bakoze imyitozo mu gitondo uko ndi kubibona ku mbuga nkoranyambaga za ekipe APR Football Club. Bitegura urugendo rwerekeza ihuye kujya gukina ekipe y'Amagaju. Akaba ari urugendo bazakora bagiye gukora, akaba ari umukino bazakina ku munsi wo kuwa kabiri. Ko ubu ngubu ari bwo buryo bwiza bwo kuba APR yasoza fase iri gutsinda Amagaju bizayifasha. Ubwo birumvikana bizasaba n'izindi ngufu z'inyuma, abantu nimvuga iz'inyuma mutagira ngo wenda ni uburyo bwo gutegura bundi, ariko APR ifite abakinnyi bafite ubushobozi bwo gutsinda Amagaju kuri stade mpuzamahanga y'akarere ka Huye. Birumvikana kuri uyu wa kabiri ku isaha y'isaha 9 rwose nibwo umukino uteganyijwe. Uyu munsi rero abakinnyi bose bakoze imyitozo, uretse Nsengiyumva Irishadu ukifite ikibazo cy'imvune wabazwe mu ivi. Ramadhan yagarutse mu myitozo na bagenzi be, nawe yagarutse muri timu n'ubundi. Navuga ko uyu munsi yakoranye n'abandi imyitozo ndetse imyitozo nagenze neza, ndetse nagihindutse Thierry Frogeur ni umukinnyi akunda yanamukoresha ku mukino ekipe ya APR Football Club izakinamo na ekipe izakinamo na ekipe ya mu ya Amagaju kuri stade ya Huye. Ubwo rero kubera izabiri hariya nayo ntangiye kwigeranya na Mukura, kubera Mukura n'ubundi hariya ni isanzwe yakirira. Ubwo rero ku bantu baba bari kubyumva neza, ni APR yagaruye abakinnyi bayo ndetse inameze neza cyane. Ubwo ni ukuvuga ngo match iri kuri uyu wa mbere, ahubwo match iri kuri uyu wa mbere nibwo bari bwerekeze
ihuye gukina n'amagaju bagomba kurara bageze ihuye uyu munsi wo kwa ukukiyumwe nibwo bari borare ihuye ubwo kuba nibizi Ramadan yagarutse ni boost nziza cyane kuri equipe ya APR Football Club ndetse ni ibintu byiza cyane ubwo kandi ko batsinda amagaju nibwo bari bugiye muri modu nziza yo kujya muri Zanzibar bagiye gukina amapinduzi cup tukareba ko banayizana kuri Binjeme na Shibubu byanze bikunze amakuru ngera nkurura avuga ko umutoza Thierry Froger noneho ashobora kubaha umwanya kuri iyi match y'amagaju bagasoza fazare bakinye nubwo bo n'umutoza wajya ngo Yunus n'umuhungu we ubutamenya ikina mukundura kirebuka kibura gusa aba muri hafi bavuga ko akunda taye ya Yunus uburebure bwe n'uburyo ari umusore avuga ko aricyo kintu gituma amukunda kurusha abandi bakinyi bose afite muri defense bityo rero yaba Prince Clement na Benjamin bishakamo umuntu ukinana na Yunus imagine icyo kintu Yunus ageze kuri level Benjamin na Clement na Prince bishakamo umwe ukinana nawe ibintu babitangaje ibintu biteye n'ubwoba mw'abantu mwe kipe yacu umutoza nakomeza kwitwara gutya ntago bizafa kuduhira kabisa ariko reka dutegereze turebe ndari gihe kizagira gahindura imitekerereze na cyane kejo bundi yavuze ko azajya kinisha umukinnyi umeze neza kibazo uti Yunus ameze neza kurusha Benjamin Yunus ameze neza kurusha Prince ivyo byose rero nibyo usanga turimo turibaza akaba ari ibyo ngibyo tukiri muri APR kandi nibyo nakubwiye ko ku itariki 26 aribwo barezerekeza muri Zanzibar bakajyana n'abanyamahanga bane bashya bazakirisha muri Mapinduzi Cup ndetse na Retour ubwo murabe mubyumva mwitegura imiriro muri iyi minsi igiye kuza Retour ikirangira mutangire mwitegura ibintu by'ibisasu by'imiriro bituruka muri APR Football Club bijyabakinye bashya bibikura nkota APR avuze ko byanze bikunze ishobora kutagura hano mu Rwanda ariko amakuru akaba haravuga ko yamaze kumvikana na maripangu ya Waneji Christian Theodore nk'umusimbura wa Shibubu amaze kubasaba APR ko batandukana bagasesa amasezerano kuko Shibubu we avuga ko yasuzuguye cyane n'umutoza Thierry Christian Froger tukiri muri APR nanone ngana ku musozo akaba ari nayo nkuru ngiye kubansorezaho nuko uwitwa Apamo Asongwe Bemor Mojahun yamaze kuba abanominated cyangwa se atoranywa mu bakenyi 8 bazavamo utwara Ballon d'Or ya Cameroon ya 2023 ubwo birumvikana akaba ari ibirori biteganyijwe cyane biteganyijwe ku itariki 16 z'uku kwezi kwa 12 saa 12 muri Yaounde Conference Center akaba hanga akaba akigihembo yarabaye nominated agikina ikipe ya PSG FC yo muri Cameroon akaba ahangaye no witwa Ateba Ambida avomo Ebongo Owasu Passier akaza Chemarone Fondo ubungo bakina ikipe ya Simba hari witwa Kemaju Bibami ndetse na Mahopo Dikongwe ndetse na Zanga Aisi Andre akaba aribo bahanganiye Ballon d'Or ya Cameroon ya 2023 ubwo rero amashyi menshi cyane kuri Apama Songe Bemor amaze kuba nominated rwose ubwo mwabyumvishe nyine Apamu na akomye abaturanye Apam ari nominated kuri muri Ballon d'Or ya Cameroon mu bakinnyi 8 beza bo muri championnat ya Cameroon Apama Songwe Bemor yaje monetse ajya no kuri podium y'abahatanira a Ballon d'Or bwo nagiye tuzamubona ku wa gatatu iki 16 yerekeje Yaounde kureba koko niba yatwara kiriya gihembo umukinnyi wa APR rwose ukomoka muri Cameroon byanze bikunze bigaragara ku mwaka ushize yitwe neza mu ikipe ya APGC yarahereriye marika mbashimire mwe twabanye namwe dukomeje kugenda tubana mukomeze mugire ibihe byiza gahora n'ibiganiro byacu bigenda bibagenderaho gatanu kuri gatanu komeze mugubwe neza